hari ibyakubuze kandi uhari ibyo byakubuze uhari biterwa nuko hakoze intwaro ibibwira ngo huma birahuma ubaho birahuma urashaka birahuma ugura imodoka birahuma urabyara birahuma shiramwe impeta byari bigizute byari bihuma impamvu uriho hari iyo ntwari iri gukora niyo mpamvu uri mu biro batabishaka bija kukugeraho itifu bigahuma bikaja handi bagatera amahembe itifu agahuma akaja handi hagatera refasi ya kerimadoda esantori ya dovika bikaja handi bati mu mutego ubutaka buva kumva bugahuma ukabakabishiraho utaranyura ahuranyura hakabahera inkuba zigakubita zigahuma zigakubita hutari kandi ahuri zihari uyu munsi mushimire Yesu wateguye iyo ntwaro abayishimiye bahaguruke batere haleluya Imana iraha Kuki duhari birahumye Kuki duhari mwana wama birahumye Mukecuru kuki uhari Kuki wabyaye badashaka Haleluya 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 Giro mwicaranye ngo iyo ntwari iracakora Irashagira ute Irahari ntayo n'uyu munsi kore zamura ukuboko kw'iburyo n'uyu munsi giruta bakubure bagirute bakubure uhari bakubure uhari bikubure uhari iyo ntwari gere no kwishuri bamubure kanda hari iyo ntwari gere ku mutware wawe bamubure kanda hari kanda gizute abantu bake bari mu mwuka bavuge ngo Imana iri ku kazi Mwami Yesu nashimwe turabashimiye ko mwasenze tukagera ino ubu n'ubuntu bw'Imana ntabwo biba byoroshye ariko kuba mwasenze amasengesho yanyu agatuma tugera ino mukaduha n'akanya banya kubaho abashumba bino numvishe nabashimira ariko namwe niba mwishimiye ni mwihamashe muyongere ntacyo bitwaye abera rero barabatashya mubishoboye mwakwakira ntacyo zabere turasoma ijambo ry'Imana twifuje gusoma ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice ni bitanu umurongo nuwa cumi ibice bitanu umurongo w'icumi ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice bitanu umurongo w'icumi nsubiyemo kenshi kugira ngo uwibagirwa kamubaza bati basomye hari igihe byagira icyo bimarira n'utaje nuko abayuda babwira ukijijwe bati dore uyu munsi ni isabato kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe turasubiramo nuko abayuda babwira ukijijwe bati dore uyu munsi ni isabato kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe nawe arabasubiza ati uwankijije ni we wambwiye ati ikorera uburiri bwawe ugende baramubaza bati uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere uburiri gende ariko uwakijijwe ntiyamenya uwo ari we kuko Yesu yari yigendeye kandi hari abantu benshi mu gitabo cya Yobu
ibice mirongo itatu n'umunane, Yobu mirongo itatu n'umunane, hari ijambo ryiza naho ryafasha imitima yacu. Umurongo nuwa mirongo itatu na gatatu, mirongo itatu n'umunane, ibice mirongo itatu n'umunane, umurongo nuwa mirongo itatu na gatatu. Uzi amategeko ayobora ijuru, wabasha gusohoza ubutware bwayo uri ku isi? Nimubishobora muvuge ngo amen. Uyu murwayi yarwaye, hari amategeko ari ku kidendezi avuga ngo amazi niyihinduriza, urajyamo bwa mbere arakira. Reka nsubiremo, hari amategeko agenga ikidendezi, noneho akomeza gutegereza ayo mategeko agenga ikidendezi. Haleluya, yemwe haleluya. Naho hari amategeko ayobora ijuru ari gukore mu kanya. Reka nsubiremo urugendo rwamvunye. Iwe yametirije amategeko ayobora ikidendezi, ntiyamenya ko mu mwanya uraza hari andi mategeko ayobora ijuru ari bukore kugira ngo akire. Amaso ayahanga ikidendezi, kandi uri hejuru y'ikidendezi ari bugufi. Biro mwicaranye ngo kura amaso ku byo wamenyereye, kura amaso ku byo wamenyereye. Aya masengesho hashobora gukora amategeko utazi, kuko uwagutoranije n'uwo kwizerwa habasha gukora imbaraga utazi, habasha gukora ububasha utazi, habasha gukora ubushobozi utazi. Ndabizi ko hari ibyo wamenyereye. Murihangana muvugire ngo amen. Ariko hejuru y'ibyo wamenyereye no hejuru y'amategeko wamenyeye, hari amategeko ayobora iki? Ijuru. Kandi muyo wize ayo ntarimo, kandi bahorana udushya bitewe n'uko bakwishimiye. Araryama, ijisho rihangamo, aje kubona, abona Yesu aturutse nka hariya. Aramubwira ati amakuru wa murwayi we. Murwayi aramubwira ati aho tugeze nge ntabwo ntaha, nge mbaha abanzana barananiwe bamaze kunanirwa. Cyokora Hoziyana inuherera uburiri, ubwo mbaha ntegereje ko tegereje ko amazi yihinduriza. Ariko haleluya, ndabizi ko utegereje byinshi, ariko ashobora kuba mu byo utegereje n'inzira utegereje atari zo Yesu aranyuramo. Wakaba yateguye inzira igusiriprona igutungura kugira ngo uhore uravuga ngo ni umwana. Ko mbakunze mwavuga ngo amen. Nakubwiye ngo ndabona urakuze, ufite imyaka myinshi, ufite ibyo wamenyereye mu madini usengeramo n'amatorero, ufite uko mubikora pratikoma mukabyubahiriza kugira ngo Imana ibumvire, ndetse mufite ibyo mugize. Ariko ngitangazo nzanye nuko gusenga kwacu kugira ngo kuvuga ngo ubwami bw'Imana buze, maze hejuru y'amategeko wamenyeye hakore amategeko ayobora ijuru. Kuko ari mu isi yo aratubabaza cyane, ariko iyo ari mu ijuru biragira. Aramubwiye ati amazi atihindurije, wowe umenyeye ko yihinduriza, sindakora ibyo umenyeye, ahubwo mu butware n'ubushobozi mfite wizeye kukira. Aravuga ati uyu munsi sinakira parce que unjugunyamo ntawuhari.
ntabwo yaraza amategeko ayobora ijuru kwiyubuza bakujugunyamo ijuru ribikora ku buntu girengaye kadutuze gatoya haleluya yemwe haleluya ntabwo ndikumva haleluya hejuru hariya haleluya ubikibatinjije gufashwa nta mategeko mwamenyeye ariko ikiratuma mufashwa nta mategeko ayobora ijuru ari bugutunguza imikorere ugasanga ibyo wari wapanze si byo bikozwe ahubwo hagakora iby'ijuru ryapanze kuko aya masengesho yo kuwa gatatu ubu mu ijuru bayiteguye bapanze ibyo barakora bapanze uwo barakorana bapanze ibyo baradukorera bapanze uko barakora impamvu uyu mwanya wa none ngo uhamagariye gutega amatwi tegereza imikorere y'Imana witegereza imikorere y'ikidendezi tegereza imikorere y'Imana ati korera uburiri noneho mubamusuye akaba harimo abubahiriza isabato ubwo baramwigisha bati rero umve Jean Pierre niyo wakira ukazabara amatari cyo kabonana ku isabato uzare kukirejo dore turakwiyamye kutazi ibintu by'amategeko ayobora itini ryacu ko wabona ukize ku isabato ugahita uta uzare kutahe nkejo aguma nayo mbwiriwe muri kumwe ngo mwijuru hari amategeko ayobora ijuru hari amategeko ayobora ijuru azakorere mu isi azakorere mu iriteraniro icyambi ijuru rikaza rigakorera wabona udutegeko twose wamenyeye ritu siribanze hagakora itegeko risha rivuga ngo utagiye mu kidendezi udatose abandi yo bajyagamo kuko bafite ubajugunyamo babaga bafite derechange barambara bavuyemo iwe rero ntiyarugira n'uwamuzaniye ako guhinduranya aramubwira ati kangukorera igitangaza udatose utagiye mu mategeko y'abantu udashongonotse muravugira ngo amena ikorera buri rugendo abagize ute bashuka abayikoreye uburiri ubwo hanze protokole z'amadini zirahari umufarisayo yakamesheje ntazi uko bakizwa ntazi amategeko ayobora ijuru ntazi ko Yesu ari gukora imirimo yo hijya ubwo ahubwo abari umwe mu rusengero naho imirimo yo hijya iri gukoreka ntabyazi abahuye n'umuntu ati wakoze amahano uwakijijwe ati mirongo itatu n'umunane mbajyamye hagati none ndatomboye mbonye umpagurutsa uravuze ngo nakoze amahano ntabwo bishoboka bati genda urahura n'abatambyi bakuru barakugira intama imwe watura wakwihangana ugatura barabwira tumva mbabwire kubera ko imuhira batazi imikorere yakoze ku kidendezi kandi wancishije akaba ashaka ko famiye imenye imirimo y'Imana yambwiye ngo simbuture ntageze imuhira arashaka ko bamenya ko nasenze humura ntaho ndakoramo ahubwo mukanya ngiye hanze ntoragura ga telefone gato urumva rake aze nkamushye twibaga kera tutari twakira tutari twakizwa uno twabaye abashumba urumva bya nibwo bishobora buvuge ngo amen ariko ko mbakunze mwavuga ngo hari imikorere y'ijuru itandukanye n'imikorere y'isi kuki turi hano rero suko Yesu yaje gusenya amategeko ayobora ibihugu
ahubwo yaje kubikomeza afite imbaraga zo gukora ibiri hejuru y'amategeko agenga ikidendezi ugakira udatose ugakira utavunitse ugakira refasi ya fira ugakira no mu rugo bakabimenya abizeye imikorere y'Imana bavuge ngo amen njyewe ndi kumva Imana ngo barakomeje asanga urabona aba bantu ni bakuru arabwira ati ntimunyibazeho iby'amaboko yanyu yananiwe nahuye n'umugabo wabikoze baravuga bati turabyumva mais avant de faire ça il faut méditer vous avez oublié que aujourd'hui c'est le sabbat ari sabato wabyibagiwe ravuga ati ntaho nabyibagiwe uri hejuru y'isabato akaba hejuru y'ikidendezi akaba hejuru y'abakomeye akaba hejuru y'abafarisayi akaba hejuru y'abasadukayi akaba hejuru y'amategeko akaba yarayahaye Mose arambwiye ngo ubu buriri mbugera ni muhira mbabwira uwo twahuye mbabwira uko akora mbabwira uko avuga mbabwira uko ategeka mbabwira uko akiza mbabwira uko yankishije maze nabo bamwakire ngira mwicaranye ngo imuhira urahagera niki musubize ngo ndahagera n'uburiri na maze iminsi njyamye Imana igukure ku buriri hari ikigerageza wasasiye warashashe ngo sivuba warashashe ngo ntibizakemuka vuba muramba barira nge ndikumva amavuta menshi warashashe ngo ntuzatabagwa vuba warashashe ngo ntuzasimbuka vuba warashashe ngo harabazanza bagutabare ariko uyu munsi ku wa gatatu isaa sita na mirongo Yesu aratangaje ngo hagiye gukora amategeko ayobora ijoro Imana ishimwe Imana ishimwe Imana nishimwe ngware gutse nkaha abari muhira bati muze murebe ishano ryaguye abana basigaye muhira bati yikoreye uburiri ubwo familia zo zari zagiye mu isabato nyine none Imana ntiyakorera mu isabato ikorera ku kidendeze ndikuvuga Imana ikora utanari hano hari Imana ibasha gukora uri hano ukumva mu rugo byakoretse bakaguterefona ngo ngwino wahoraga ku buriri wahoraga ryamye wari umaze 38 birashoboka ntibishoboka amategeko ayobora iki akuraho amategeko y'ikidendezi ayo mategeko ayobora ijuru akuragaho amategeko yo mu bitaro akayakomeza akavuga ngo mvuko mvuganye na nibyo ba muganga banziye kutarakira kira mu izina ryande aya mategeko ayobora ijuru niyo yakoze ubwo wari ugeze muri gereza birabujijwe ko ababana n'ubumuga bwo mu mutwe bagemura ariko ijuru ryategetse ayo mategeko y'abaragemura arahava hakagemura ababana n'ubwo bumuga kugira ngo umenye ko ijuru ryagize ute ryakoze munyigigira Imana ikorere hano Imana ivugire hano Imana ibyirengagize ikorera abumva yakorera habatera haleluya Jeremate fakiyada njyewe ndikumva imbaraga z'Imana njye ndikumva imbaraga z'Imana kandi ndikuzumva muri rusengero ndikumva gukora kw'Imana va ku byo wamenyeye hari agasha k'Imana va ku by'ikidendezi ngo bagusunikiramo ntimenyerwa
ngo batuma ku mubyeyi bati rero taha yo sabato buhire sutahi sindahengire nti bati ngo inuje kureba ibiri muhira haleluya ngo haguruka tate haguruka ngo ture akira ngaraza aravuga ati se mwana wanjye wa muntu we ko wishi sabato aravuga ati wa mubyeyi wahubwo ko ari weho wayishi ntaho wamenye iyo barakirira mba munyihanganire iyi mikorere y'ijuru yamanutse mu rusengero mumvugire ngo imanuke nimusenga muvuge ngo ubwami bwawe bugirute yewe ndi kubatereta mwokabyara mwinginga ishuru rikorere hano urumva iby'amategeko umenyeye bitarimo bigeze bamanuka muramvugira ngo amen ndi kuvuga imana iguha n'iby'amategeko atakwemerera n'iby'isi itakwemerera ijuru ryamanutse amategeko ayobora kubyara yavugaga ko umuntu abyara ataragira 90 ubwo ngeze kwa Sara agize 80 aje gutekinika aravuga ngo deja terminé sinci byaye umwuka aramubwira ngo wigendera ku mategeko ya Aburahamu na batera mwijuru hari amategeko ayobora ijuru yaravuze ngo uzororoka uzagwa aravuga ati amategeko yo kwa muganga ntabwo anyemerera 90 umwuka aramubwira ati sindi kwa muganga ninje waramye abaganga umva uko mvuganye nawe uzabyara hadakoze amategeko y'isi hazakora amategeko y'ishu arahari ntayahari barizwa mwicaranye ngo uza amategeko ayoborije amategeko ayobora ijuru aravuga ngo nubwo ufite 90 sama byara heka tuma nayobora ijuru ariko nayobora ijuru nimusenge ijuru rimanuke baratekinika nk'uko nawe uri gutekinika bafata kahagari karaho mu rugo bakorosaho amasezerano yose ijuru riravuga ngo ibyo mutekinika sinda nabyubahiriza njyewe nzi ko uzabyara mu myaka 90 Sara arasama aravuga ngo mwami mbabarira ntinarinzi ko amategeko ayobora ijuru n'uwavuye mu mihango ayisubiramo kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro utwo mvuze ni duto umukobwa witwa Mariya atarabonana n'umugabo mureke mvuga itegeko riyobora ijuru ijuru yamubwira ngo gura imyenda y'uruhinja aravuga ngo mu mategeko agenga abakobwa dushobora kubyara nge ndimo ndavuga icyo twaje gukora hano abo tutari kumwe mwihangane ubutaha nzabaganiriza ibindi ariko uyu munsi napanze kandi umwuka yabapangiye kubabwira ko hari amategeko ayobora ijuru anyuze inzira aho zitari agakora ibyananiranye ibidashobokera abantu akabikora irahabiye va mu byo wamenye wibara amezi 9 yo yashiraho na 7 ubaha hari uwavukiye 7 ko mu mwa na 7 ariko mfite amakime n'imbaraga hanzo kanumva ibyo by'icyenda ryanyu sinabitegereje Imana ntiyabitegereje yaravuze iti mwana vuka kare mfite abavukiye 9 ndusha imbaraga na kandi baravukishe ayo ni amategeko ayobora iki ijoro tugiye gusenga hakora ijuru isi yarakurenganije isi yagupangiye nabi isi yaraku hari ibyo mvuga ari byo Yesu yantumye ngo baramubwira ngo amategeko ntabyemera ngo uwakishe uwakishijwe aravuga ngo ntabwo abyemera ariko kuko Uwiteka anyishimira yabyemeye ndi kuvuga abantu Imana yishimira ibaha n'ibyo amategeko ataremere
amategeko agenga inzu zimbohe ndumva ko haraba zirinda n'abaziyobora bari kwanteza amatwi avuga ko nta muntu utaha batamusezereye ariko ijuru yigeze ryishimira uwitwa Petero biro mwana mwicaranye uti ijuru rikwishimira ijuru rikwishimira yego mubwire ngo shaka icyo wakora rikwishimira shaka ikintu cyatuma ijuru rikwishimira ibindi mushake ubwami no gukiranuka ibindi cumi na batandatu baraha amategeko ayobora ingufuri nta ngufuri y'ikingura amategeko ayobora ingufuri ni ugushyiramo urufunguzo amategeko ayobora ijuru ukinga ntihagire ugira ute yakinga ntihagire yakingura ntihagire ijuru ryatabaye uva mu nzu y'imbohe batakugemuriye urabyumva ntabwo ubyumva impamvu mudafashwa ndayizi muri mu mategeko ayobora isi ngo nzasura ngo ngemure ngo njyane ibisorori bine ngo nterete ngo ntange icyabiri ngo nta jamais de l'afrique même de l'amérique iyo amategeko ayobora ijuru yaje birikora muri iki cyumba turimo kinyarugenge ni guhamagara data ngo hakore amategeko ayobora iki ijuru kandi hari abo birakore abari gusenga abataramenye amategeko ayobora ijuru bumva Petero arakomanze aravuga ngo umuzima ageze hano aravuga ngo Mariko ngo musubizeyo guno muzima arababwira ngo ndebye neza mbona ni Petero baramubaza ngo ukinguriwe nani aravuga ngo uyu munsi ntabwo hakoze amategeko agenga gereza hakoze amategeko ayobora ijuru marayika murinzi niwe waje amfata ukuboko anyuza kubona ari gutereta anyuza kubona ari kwinginga anyuza kubona ari guharuswa anyuza kuba ari kunsubizamo anyuza kuba ari kunkubita anyuza umvu kuntu tate amategeko ayobora ijuru atavogerwa nta suivi yacyo nta kuvuga ngo umugororwa yatorotse abize bibiliya mwigeze mwumva bajya kumugarura baravuze ngo wafunguwe n'ijuru tuzafunga abandi Petero aravuga ngo sindihisha iya nkuyemo ni mu nzu bizamo izongera inkuremo binyogorera ku bandi kuko ijuru ryari ryatangaje ngo aho bigeze abo nishimira abo nkunda abansengana umwete muramvugira ngo amena nzaje mbakingurira n'igihe mutabakinguriye mwanyemerera mukavuga ngo amen ibyo ntago mubyumvishe ngiye kuvuga amategeko agenga intambara amategeko agenga intambara kuva isi ibayeho avuga ko nta muntu umwe wakubita warwanya abasirikari 600 ari sans armée atagira intwaro uyongeze kwa Yerisa baraza bagandika ku musozi ngo duteye Elisa ijuru riramubwira ngo uyu munsi ntiturwana mu buryo bw'abantu ahubwo turarwana mu buryo bw'umwe ni ijuru rirarwana hagara rutuze wicecekere urakubita ibikurusha imbaraga ngo hakaba uwitwa Gehazi utaza amategeko ayobora ijuru ngo abarirutse ati nje mbaye ndagenda ntabwo ngiye gupfugwa rubanda ngo Elisa aramugarura ati kuhunga ahavuga ngo yanabo kudemerite harakuri ya musozi batumara ngo ijuru yavuga ritumvuko mvuganye na tutinye ndi kumwe na uyu munsi kuwa gatatu ntimugwana mu buryo bw'abantu ndarwana ndi Imana hagarara tuzi ushika ngo Elisa aravuga ati ndagushimye mwami ko uyu munsi hatarakora amategeko y'intambara yo mu isi Gehazi aravuga ati nsezerera nk'uko umeze nyine ubwo ukuraho uzi ko igihunyira kirakwica uzi ko injangwe zaraye iwawe zirarara zikuriye kandi n'inda y'injangwe ntiyajamo umugabo ungana nawe
buri uziko yanyoni yavugirije ngo uziko yarije kugushikira kandi inyoni ntiyashobora n'ikirayi buri uziko uko kuguru kurara kuhavuye kandi uziko nuko igikeri ntikwahavuye buri uziko imodoka irarari guhiritse kandi nizitarimo ubusa nizirimo ubusa ntizahirimye kandi kizirimo abashoferi buri uziko inzara izakwica kandi wavuye iriya mu cyaro uri kubunza amasambusa nibiskwitu none ugeze kuri Vewiti ntiwari wafashwa nuko abantu bataza amategeko ayobora ijuru akora urizi ko umugabo wawe azaguta kandi nubundi yagushatse usa nanje uri umunwari wa karahabutaka arenga inzobe nyinshi aragushaka ariko buri uri guhamagara uteze urihe komenya uranda se kumusadaravi abantu batazu amategeko ayobora ijuru ko akora iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa hari ubwiza imana iguha akabona uruta benshi ni ko umuntu yaririmbye ngo urabaruta uruta inzobe ikeye undi muhanzi aravuga ngo genda Rwanda uri nziza uruta n'amahanga yose icyo mbakanguriye mumenye ko mwaye amasengesho mwajemo muvuge ngo amen mwaje ngo hakore amategeko ayobora ijuru akore arorere muzi ntwaro nyinshi ubu ibihugu biri ku isi byose naye muri Amerika ntigira intwaro yakoze icyo gihe intwaro yitwa ubuhumyi ntizigira uruganda zicurirwamo zibiriye iwacu niyo mpamvu muriho ariko n'ubiri gukora Jean Paul haleluya ubu hari intwaro iri gukora yitwa ubuhumyi niyo mpamvu uriho hari ibyakubuze kandi uhari ibyo byakubuze uhari biterwa n'uko hakoze intwaro ibibwira ngo huma birahuma ubaho birahuma urashaka birahuma ugura imodoka birahuma urabyara birahuma ushyiramo impeta byari bigize ute byari bihuma impamvu uriho hari iyo ntwaro iri gukora niyo mpamvu uri mu biro batabishaka bija kukugeraho iti bigahuma bikaja handi bagatera amahembe iti agahuma akaja handi hagatera refasi ya kere madoda esantori ya dovika bikaja handi bati mu mutego ubutaka buva kumva bugahuma ukabakabishiraho utaranyura ahuranyura hakabahera inkuba zigakubita zigahuma zigakubita hutari kandi ahuri zihari uyu munsi mushimire Yesu wateguye iyo ntwaro abayishimiye bahaguruke batere haleluya Imana iraha kuki duhari birahumye kuki duhari mwana wama birahumye mukecuru kuki uhari kuki wabyaye badashaka haleluya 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 bwira mwicaranye ngo iyo ntwari iracyakora irashakira ute irahari ntayo n'uyu munsi kore zamura ukuboko kw'iburyo n'uyu munsi igira uta bakubure uhari iyo ntwari igere no ku ishuri bamubure kandi ahari iyo ntwari igere ku mutware wawe bamubure kandi ahari kandi agize ute nta bantu bake bari mu mwuka bavuge ngo Imana iri ku kazi ibyo amategeko yo mu isi ntabyemera niyo mpamvu nishira mu bintu wize nturafashwa va ku giti hari Imana amategeko agenga amateraniro yavugaga ko abantu baza bakicara mu materaniro bose bakicara kuva kuri muzehe hanyuma protokole zigakora akomansa pari Claude n'abandi umugore amenya ko harakora itegeko riyobarije ngo babona turutse nkaho bati se kuticara ntabwo uzi uko bisha ati mwe ntabwo muzi ukuntu uwiteka arakora bati se kugeze ku ruhimbi ati uyu munsi harakora itegeko riyobora ijuru none ugeze naho abasangwa baticara ati mwitonde cyane ngo bayigeze acaraga ngo ahagarara ngaha
Nuko Yesu aravuga ati nta tegeko ryemeraga ko umuntu uri kuva akora ku mutambyi ariko umunsi ijuru ryamanutse baravuga ngo kuko tugukunze mada kuko tugukunze ngenda gukunda cyane nubwo uri kuva nkoraho nziyuhagira ariko nkoraho aravuga ati se n'abatari kuva ko bataragukoraho namubwira ngo nakwishimiye nakwikundi nkoraho ngo agikozeho arakira Yesu aravuga ati ninde unkozeho baravuga batubwo ni ba Pierre na ba Rufonsi bari guprotokora atubwo ni ba Jean Pierre na ba Modeste nibo bageraho ngo Yesu aravuga ati hari imbaraga imvuyemo ikora ku muntu udasanzwe akorewe ibidasanzwe ngo umugore aravuga ati nshinde nugupfa no gukira ninje ugukozeho narindi mu rugo numva ko hatarakora amasomo numva ko hatarakora amakorari numva ko hatarakora kuramya no guhimbaza numva ko itegeko riyo bari ijuru rivuze ngo harakira ugukozeho harakira ugize ute ugukozeho batitaha ngo madama baratashe bateze kutashe mbere y'abandi ati namenye gahunda z'ijuru abandi bari kweye yabariyo bari muri baduri bara mara bara ibe ravuga ati murabyina murabesha uyu munsi nta harakora imbyino harakora gukora kurinde kuri Yesu arakira mushakashaka uko mwamenye ibyo mwamashima uyu munsi hari imbaraga z'Imana zirakora inikiza se harakantu nataha ntababwiye nabampemutse nabampemutse ntakababwiye wa harakantu nataha fatizimbago we bazana umurwayi bamuhetse ngwino ngo bazana umurwayi bamuhetse ndabatangariza ko kuri uyu wa gatatu harakora imbaraga zidasanzwe hari ibirakoreka hano hari n'ibirakoreka imuhira hari n'ibirakoreka muri biro kandi bikubera uko wizeye muramvugira ngo amen Hallelujah, hallelujah. Uzamateje kwa yobarishu. Igihe bageze hanze. Muvuge ngo igihe bageze hanze. Amategeko y'icyo gihugu yavugaga ko umuntu wasenye yundi inzu afungwa imyaka 10 agatanga niza hago. Abahungu inzu barayurira. Inzu bagira ute ubwo Yesu arimo babare rufonse mbikore ubwo Yesu arimo ngo Yesu ari nka hano hereza wabona baramushunshumuye ngo wabona umugwa batoboye inzu hejuru amategura garamanagurika ngo bamuhereze uyu nguyu ngo aramubwira ngo wa mugwayo ikorere ngo byigendere kwizera kwawe kuragukijije umwami dufashe kandi atugire neza Na amategeko ayobora iki atuma basambura inzu ntihagire uri hakandi ngere ku mategeko agenga imirire mwiyi si bavuga ko mwe murya muvuye guhaha ariko amategeko ayobora ijuru ari mu iteraniro ari mu dufi dutatu n'utundi dutsima yaravuze ati mwishaze abantu nife nilo niruhi nize etc nta muriro nta mazi nta mavuta nta nkwi kibacanye kibakaranze ngo suweze atantifu mwitegure kurya ese nta barokore bari hano bizereye mu iri jambo ngo bitegure kurya ntabwo mubyumvishe neza arababwira ngo suweze atantifu tugiye kurya ngo akaba hari umudiyakoni utazi imikorere y'ijuru ngo aravuga ngo haje n'abinyabihu kandi abinyabihu bajya amafi 4 kandi ntabwo agezeyo sezerera abantu batahe wenda hajya bino bajya biki ngo Yesu aramubwira ati ntabwo uzi imikorere n'amategeko ayobora ijuru Rufonsi ararya Jean Paul arye mushumba arye na madamu arye kuko nabishimiye mwishaza abantu barye azi mikore hejuru kakavuga ati mumpa kanya nicare hano ngo Yesu aravuga ati mwihindana
nabishaye iyo nyuma birabageraho mwigwanira ku ruhimbi nabishaye iyo bwira mwicaranye ngo nawe birakugeraho nawe biragira ute mubwira ngo nawe urarya mubwira ngo nawe urarya mubwira ngo nawe urarya abizeye ko dushobora kurya batere haleluya rosari mate fakashin urakoze mwa ubwo ndi kuvuga amategeko ayobora iki nababwiye ko naragiye ibimasa bibiri biragira imyaka ibiri narabiguze 240 bigurisha 260 kandi amategeko ayobora isi narayubahirije ndahira za Kameruni imicaca rimwe na rimwe nkaje ndahira n'ibigori by'abantu ngo kugira ngo zibyibuhe ntizabyibuhe ariko umunsi umwe hakoze itegeko iriyobora iju tugiye gusenga kuri muhazi mbona umuntu wiremera avuze ati kubera nkwishimiye nguhaye inka y'ibihumbi 600 mbona inka ntahiye izo nahiriye ziranga iyo ntahiriye ibiyanje se komusada ravi ubugingo bw'ijuru mwe mwaje gusenga harakora amategeko ayobora ijuru inyuzi nziraho zitari ababyizeye muvuge ngo turayize mu mategeko ayobora ijuru bivuga ko igisambo gifatwa n'umuzamu warayemo sibyo muvuge ngo amen ariko nje naraye mu gatenga natewe n'ibisambo bibiri biza kwibi birayi bigwaniramo kugeza ubwo babigezeho kandi nje ntarimo ayo ni amategeko ayobora ijuru naraye mu gatenga ndataha mu gitondo ngezeyo amategeko ayobora ijuru aravuga ngo iravuze ngo ntubahane ndindabumviye ariko iyo mutambwira nari kubaca nka 300 none ubwo mumbwiye nubashe itegeko ayobora ijuru tegeko ayobora ijuru aravuga ngo nuwakwibye umubabarire mbere ya Noheri gato mfite umuntu wanyirye ari mu rugo yarabatijwe niwe undagirira none hafatanwa ibisorori n'amasafuriya 11 yanyirye amategeko ayobora isi aravuga ngo umuntu wakwibye abikuriho uko bibaye baranyongorera bati rero urakize wo kanya gwafite isambi guze Emilio uwo yarabatijwe n'amafoto ndayafite umushumba wanje ni Modeste ibyo ndi kubaganiza umudamu wanje ni inomeroze 7-8-0-30-6-21 wa mu telefone uti mpakabaka aguha ubuhamya ndavuga rero kabaka ngurihishe cyangwa urakishijwe aravuga ati ndakishijwe windihisha abarahagurutse atariko nubwo utandihisha ndatahi iwawe kuko nutanjana abazimu bazagaruka njani wawe mujani wanje aragiraga inka zigahaga zigakamwa akavuga ati peri ntiyego mwana wanje taheruka kwiba ntabwo mbabwiye ngo mukome mu mashi wifashwa ntacyo ufashe va ku giti hari imana mwanyemerera nkavuga gatoya muramvugira ngo amen murayimbera icyubahiro ye amategeko ayobora iki muvuge ngo akore agira ute amategeko ayobora ijuru avuga ko nta muntu n'umwe ushobora kumara mu nda y'urufi iminsi 3 adapfuye ako sinkavuze musome mu gitabo cya Yona muramenya kwidusenga ifite amategeko aturengera reka nivugira ayobora inyanja abasare bavuga ko nta bantu 400 bakwambuka mu nyanja bapietina nta bwato 14-15 mu gitabo cyo kuva farawo n'amagare babagejeje ku nyanja imana ibwira Mose ngo humura uyu munsi ntiharakora amategeko y'abasare harakora amategeko ayobora ijuru abanyegiputa mwabonye ntimuzongera kugira ute kubabona ibirenge by'abatambyi bamaze kwambuka amategeko ari mu isi amazi ntarobanura ariko ayobora ijuru amazi arobanura abisirayeli bamaze kwambuka samparire ntawuvuganye n'amazi aravuga ngo ababo ntabwo ari abisirayeli amenya n'ubwoko bw'umuntu tegeko ayobora ijuru nta gikeri kimenya amazina
Nimureke twige Imana yacu ifite imbaraga. Mwe Egiputa bohereza ibikeri byagera ku Mwisirayeli bikavuga ngo aha ni kwa Zebuloni na Nafutali. Ngo aha ni kwa Yosefu mubareke bara. Bano ni ubwoko butavumika. Abandabazi baririmbye muri shaka. Bagere kuri Farao bati mwabikeri mwe abo ntabwo ari ubwoko. Mwisi ntibyakoreka ariko mu ijuru byakoreka ibikeri bigahunga urugo rwawe. Kadusoze bana ba mama ndabashimiye. Iby'amategeko atakwemerera iyisi n'iby'isi nayo mu muryango atakwemerera ijuru iki amategeko agenga akanwa k'intare azitegeka kwica niyo zaba zihaze. Niyo zaba zaraye zirarya amategeko agenga intara aravuga ngo umwice uzamuryejo mwice uzamuryejo umwirarise. Ndikugutangariza ko hari amategeko ayobora ijuru akuyeho umudayimoni wakwirariza ngo avuge ngo azakuryejo ko hari Imana, hari Imana imukubujije. Ntabwo ndaje mwibyo kamvuga amategeko agenga ubukwe. Amategeko agenga ubukwe bigenda gute? Umuntu agenda batasabye arahaguruka akajayo batanasabye. Amate nziko wize amategeko agenga divorce avuga ko nta divorce y'umunsi umwe ariko kuri Esther Imana imwishimira. Divorce yabaye umunsi vashitaje wabo nzakenyuruza abami kugira ngo Rusi nta kidomoro cy'ubushera n'icy'umutobe n'ukumubwira ngo nubwo atakurebaga jayo buraca yakurebye. Ino mana ndayikuze mu mategeko agenga bamihima wageze kuri stade. Sindabona ibintu byangiye kuri stade ngo baje kuzana umuntu ariko baravuze ngo Dawidi nta wuhari imihango irabageza. Batese ko aragiye ko atadodesheje ati arambara ibyo mwadodesheje. Mushobora kuba mutumvisha isho nabaganije gukomera kw'Imana wiza n'amategeko y'iwanyu mu bagesera n'abazigaba ngo yahuze n'ibitwajemo. Ibitwajemo harakora amategeko ayobora ijuru. Kano nkakubwira amategeko yayoboraga isi Jean Pierre indaya y'umusamariya akazi koze divorce gatanu byari bibujijwe bayigezeho bara ibyo simbijamo mwasomye bibiliya kamvuga amategeko ayobora ibisambo. Ikintu kitageze mu iteraniro na rimwe ntikibatizwe ntigikizwe ntikije no muri misa nta gaburo nta cyacumi nta zimano nta ntebe cyazanye gihuye na Yesu ageze ku musaraba arakibwira tumva uko mvuganye na waraye he kiti natoboye amazu bagukatiye iki ati nakatiwe zero kitariko amategeko yo mwisi yo sinabaho koresha igijuru numva icyo bivuze. Aramukibwira ati rero nkoresheje igijuru ntabwo urarara hano ahubwo mukanya turaba turi kumwe hajya hino y'Imana. Kiteze ko naba ko ntabatijwe ati ndakubatije. Kiteze ko nta cyacumi kiti ni Yesu ati ninje cyacumi cawe bari kugihanje ndashaki seko ntaririmbye ati turaririmba tugezeho nta korari yiwanyiruti yo mwijuru ko ntasabye imbabazi ati ndaje kuba kubwirira ndabakubwirira ko naro wagiye ndabwira abantu ati ntimumugireho ikibazo namwesheje namutunganyije agisiyo immediate nta kantu nta bindi ari wacu abamuregukanye ku Mana. Imana iti umuzanye he ati mu butware wampaye bw'uko amaraso akiza mukijije rimwe mweza rimwe mutunganya rimwe nakusi kamwe ntacyo bisaba. Ateze yasengewe n'abahati musengero rima nta wageze ino tegera musengero baramweza ubukicayeyo mwe mwabaye muri hoziya na mutari mwagerayo kubera itegeko riyobora ijuru rivuga ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iyo Mana igirute iramwe.
Nakwihangana mugakomera Imana mu mashi. Haramutse hari abantu bashaka kwakira Yesu batitaye ku mategeko ayobora amadini yabo n'imihango n'iki. Haramutse hari uwaba yaraguye, mwese mwahaguruka mukaza hano tugasenga Imana. Abakeneye gusengerwa baze hano dusenga Imana. Ndabinginze kandi mwunika imitwe yanyu. Uwigeze akizwa kagwaze, utarabatizwa mu mazi menshi aze, Data yemeye imbabazi. Hagarara mu mwanya wawe. Zonima, Imana yemeye imbabazi. Nta yandi mategeko ngendekwaho, Imana itanze agakiza ku buntu. Zari matefu! Ihangane umanuke, izi mbabazi uzakire. Urakoze kuje mwana wa mama. Urakoze mama. Imana ikumpere desare makia dose. Fuka murebyo. Undi ukeneye imbabazi z'Imana ze. Undi ukeneye kugirirwa imbabazi n'Imana ahagurukaze. Ibyo wibye wababarirwa kakanye. Urakoze kuje na. Uwigeze akizwa kagwaje habonetse imbabazi z'Imana. Hakoze amategeko ayobora ijuru. Wakoze byinshi ari kubabariwe ke refika de gore. Nawe urakoze kuje. Mwunika imitwe yanyu dusenga Imana turebe ko hari abantu bacika Satani. Imana yemeye imbabazi. Kubasambanya Imana yemeye imbabazi. Kubajura Imana yemeye imbabazi. Ndikumva ngo Imana yemeye imbabazi. Zori mapfuka maho nawe. Nawe urakoze kuje. Imana yemeye imbabazi. Imana yemeye imbabazi. Ntago muri kubyumva. Yemereye abantu bagera kuri 60 imbabazi. Abantu bagera kuri 60 Imana ibemereye imbabazi. Bashumba muhaguruke dusenga Imana. Abari hejuru manuka wibaze uwo muri kumwe. Imana yemeye imbabazi. Abaguye Imana yemeye imbabazi. Abasubiye inyuma Imana yemeye imbabazi. Abatarabatizwa mu mazi menshi Imana yemeye imbabazi. Karam bakumpere mikrofone maze dusenga Imana. Abo baramaze abana ababonye imbabazi z'Imana. Amahirwe y'Imana abagezeho. Ndabona amahirwe y'Imana abagezeho. Shimiye Imana ko elemasi ya sinema. Nawe urakoze kuje. Tangazo riturutse Siyoni riravuze ngo mwana wanjye ubwinshi bw'ibyaha wakoze bukuweho n'itegeko riyobora ijuru. Wararirimba gurarwa ngwino wakira imbabazi. Wasubiye inyuma hari umutima uri kukuganiza. Urakoze nawe kuje. Abaguye n'abatarabatizwa mu mazi menshi ijuru ribemereye imbabazi. Uzi kerensa ezani makiadosa. Nawe urakoze cyane kuko mu kanya twenda gusenga ijuru rikore ariko rirakorana n'abo ryishimira. Nawe Imana ikumpera umugisha. Hasigaye abantu 10 Data ari kugira ngo agirire imbabazi. Hari abantu 10 Imana yemereye imbabazi bari kurwana n'umutima kandi nawe uri muri bo. Hagurukuze Data kwemereye imbabazi. Abandi musengere mu mwuka. Wanze kuza ariko Imana ntiyanze kuza. Urakoze kuje. Nawe urakoze kuje. Hasigaye y'umunane Data yatunze inkoni ngo baratahane. Aranafirado! Baratahane imbabazi zima. Hasigaye y'umunane. Abanyamwuka musenge murumva Data ari gukora. Yemeye imbabazi. Ndabona undaje zefika. Hasigaye yo barindwi. Hari barindwi Data yemereye imbabazi rwose ma. Mbega umunsi mukuru we. Hari barindwi. Ndabona hasigaye yo 6 kuko bane bageze hano. Nuriya hasigaye yo 5 maze tugahamagara Imana. Abanezerewe guhindukira ku munyabyaha. Hari imbabazi zije. Ni imbabazi batikekagaho. Ni imbabazi batatekerezaga. Karamema hasigaye yo 3 maze tugahamagara Imana. Ngaba ariya babiri baje. Hasigaye yo 3. Urakoze ma. Nundi araje hasigaye babiri bagiye kugirirwa imbabazi n'Ima. Karame uriya araje n'uriya araje. Karame maze iteraniro ryose mukomere Imana mu mashi kuko esene mafika de goria sirapenima
zari kadeba. Taki deba si afikareba. Meri umushumba umwe mikrofone ahamagara Imana ayibwire ngo zerema mbega amahirwe bantu ba mu gakinjiro n'abandi baduteza amatwi n'abandi badukurikiranye ahuri nawe wapfukama habonetse imbabazi zima nta mategeko binyuzemo nta kwinginga binyuzemo nta nkoni zinyuzemo akiri imbabazi mushumba senga Imana kadusenga Imana kuri data wa twese mwiza karame turagushimira urukundo rwawe rwinshi urwo wakunza bari mwisi bugatuma utanga Yesu Kristo umwana wawe ukunda mutangira wese atarimbuka izirikane masi wo muri Yesu Kristo wese ahabwa ubugingo buhoraho turagushima Yesu zuado siwa ezoseko uko wemeye kuva mu isi n'icyubahiro uza mwisi wemera gucirwa witeka twari kuzacirwaho abari mwisi bose nubwo batakwemeye ariko turagushimira ko bakwemera bose bakizera izina ryawe zura karame baraga ziri mu ijambo ryawe izuhesheje umukozi kwari umwanya uzatanga ijambo ryawe turagushimira imbaraga ziri mu ijambo ryawe n'inyabanga bose birebera mu ijambo ryawe bagakingwa n'urubanza bagakenera imbabazi z'Imana turagushimira kuri umwungeri mwiza waravuze sinzi intama zanjye nazo ziraje urabagwiza intama zawe zumva ijwi ryawe zikakumenya kandi zikagukurikira turagushimira ko wabivuze wari n'izindi ntama abamama baciye imbabazi muri urwuri baba mugiye kuzihamagara zose guziha ubugingo abarindi baciye imbabazi ngo nese zuzaje abashitsi baciye imbabazi ndagushimiye yose izageze ku musaraba ya Yesu w'i Nazareti aya mavi yose aragupfukamiye aya mavi yose aragupfukamiye abantu bapfukamye imbere y'amaso yawe turabasengeye turabasabiye babarirwe ibyaha byabo byabo yabagize yabagize n'ubupfapfa bwose n'ubupfayongo n'ubugoryi bagiye bagenderamo warebana amaso y'imbabazi amaraso yawe n'abeze amaraso yawe n'aboneze amaraso y'umucunguzi ay'umuririmbyi yavuze ngo ni isoko yoza abanduye ngo yeze abanyabyaha bagatungana rwose amaraso ya Yesu Kristo n'abeze n'abahumanure ubahumanure humanura imitima yabo humanura imibiri yabo ubemere amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo avuye mu gitabo cy'urupfu turishimye ubugingo kugira ngo uzahamagara amazina y'abizeye aba nabo bazumva amazina yabo bazitabe bafatanije n'abamarayika n'abaserafi n'ibizima bine n'abakuru 24 gushimira ubwo iyi mitima urokoye abakura mu rupfu nkabashyira mu bugingo ubaha amahoro ayo umuntu wese abona yamaze kwihana ibyaha kandi ubahesha ibyiringiro batahana ibyiringiro by'imbabazi z'Imana tugukomeye amashyi menshi tugushima kubwawe ngaba ayo mashyi yose nayawe kubera kuri Imana y'ibambe n'imbabazi ayo mashyi nayawe arokoye abantu bagana n'aba bagakura mu rupfu turagushimiye ko mbese gusenga mu izina rya Yesu umwami wacu amen amen ja poro abagira inama hanyuma muhaguruke mwese murebe dosi karema pefaka mwese muze hariya murebe uriya mugabo mukurikira uriya reka na bene data abandi babafasha mugende mu basengere mu basabira imbaraga z'amavuta barabagira inama hanyuma iterano twese duhaguruke twese duhaguruke yigisha asenge abize itegeko ribarengera bose bahaguruke abize imikorere y'ijuru bahaguruke ihangano haguruke yabaye ubishoboye ukamfatira uwo muri kumwe mu kiganza ibye abihabwe n'itegeko riyobora ijuru itegeko riyobora ijuru rikemura ikibazo cyawe binyuze mu ijuru ibyifuzo byawe bikemuke niba hari ababyizeye bavuge ngo amen bikemuke binyuze hehe data wa twese uri mu ijuru zerikani masiya defikani masiya arikani masiya fika de gore rata kado besinima karame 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 mwa karame uri imana y'abashumba uri imana y'abaduteze amatwi uri imana ya Eni Hakore uri imana ya Hoziyana uri imana ya Sharomo uri imana ya Agape uri imana itegeka bikaba amategeko ayobora isi
amategeko ayobora imiryango, amategeko ayobora familie agendera ku mategeko yawe. Nonaha uyu mwanya ntiyakora amategeko yo ku kidendezi, hakora amategeko ayobora ijuru. Ayo kutugendezi ntitugira abantu, ntabwo bagira uwabasunikiramo, ntabwo uriya mumama agira umusunikiramo, ntabwo uriya musaza agira umusunikiramo. Zirima esika deko serma, uriya mukobwa yabuze umusunikiramo, uriya musore yabuze uwamusunikiramo, bariya abana babuze uwabasunikiramo, bariya abashumba babuze uwabasunikiramo. Ariko itangazo riturutse i Siyoni riravuze ngo nonaha ngo hari abagiye kwikorera uburiri, baje ku buriri batashe babwikoreye. Saketa sofika de kosias etakezanima, baje ku buriri. Hari abakecuru baje ku buriri ariko batashe babwikoreye, hari abacuruzi baje ku buriri ariko batashe babwikoreye, hari abadiyabetike baje ku buriri ariko batashe babwikoreye. Karame, ndagushimye ko tuvuye ku buriri, twavuye mu rugo turi ku buriri ariko dusubiyeyo tubwikoreye. Hari ababyeyi babyizeye, hari abashumba babyizeye, andika mandiko nekosi kadebo. Hari abadamu babyizeye, tuvuye ku buriri, duhagurutse ku buriri, dushingutse ku buriri, tuvuye ku buriri. Uburiri bw'uburwayi, uburiri bw'ubukene, uburiri bw'ubushomeri, uburiri bw'akagambane, uburiri bwa refasi ya sini, uburiri bwa kato, uburiri bwa deforuse, uburiri bw'ubusambanyi, tubuvuyeho. N'abacu babuveho, abo turasanga imuhira bamenye ko twahuye na Yesu, abo turasanga ku kazi bamenye ko twahuye na Yesu. Tugukomeye mu mashi ko hari ibyo ukoze, tukuvugirije impundu. Ndagushimye kugeza imuhira, ndagushimye kugeza aho turara, ndagushimye kugeze mu biro, ndagushimye kugeze kwa data bukwe, ndagushimye kugeza ku banyeshuri, ndagushimye kugeza mu universite, ndagushimye kugeza ku mipaka y'igihugu, ndagushimye kugeza i Bukavu, ndagushimye kugeza i Katuna, ndagushimye kugeza i Goma, ndagushimye kugeza Cyanika, ndagushimye kugeza refasi ya Kenya, ndagushimye kugeza Kagitumba, ndagushimye kugaragiye u Rwanda, ndagushimye kuhetsa u Rwanda, ndagushimye kurinza u Rwanda, ndagushimye kukijisha u Rwanda. Nta ntwaro zikoze, uradutabaye. Intwaro yitwa ubuhumyi ikaba ikubisa abadayimoni bakabutumura batureba. Bibuka ushaka mu izina ryawe ryera.